Harimo fagitire, aho harimo fagitire, aho harimo fagitire. Abandi baragiye, naho wowe warasigaye. Abandi barabisize, naho wowe urasahura. Iyo Mana yawe igukunda bigeza, uzi ukuntu wacumuye, wibwira ko itabona. Ye ubonye fagitire yayo, shenge, iriho signature yayo isi, ndetse iriho na kashe yayo. Bwira, bwira se mugenzi, wamenye uyiriho iki? Aho harimo fagitire, aho harimo fagitire. Nibariza umuturage wigwije ibyaro, rubanda agasahura babisize, wibwira ko azabijyana. Wabonye abababaye, ntugire icyo ubamarira. Bahuye bahunga, ntiwibuke kubaha impamba. Cyo subiza iby'abandi rero shenge, uzishakira ibyawe nawe nyabusa, kandi uzaba inyangamugayo. Nawe ubundi rusahuzi uravomera mu rutete. Aho harimo fagitire, aho harimo fagitire. Umuganga wavuraga wamumanuye buri gati, umuhinzi n'umworozi wabatwikiye mu manama, padiri na mameya warabishura bamara, goronome na mwarimu wabamishije mwamasasu. Abakozi b'ingeri zose disi, aba leta n'abikoreraga, shenge, babamariye kwica umuhe. Bwira aho rero mugenzi, ubwo harimo fagitire, aho harimo fagitire. Farumasi n'ibitaro warasenya urasahura, urasanga n'aya maduka, turahirika uratwika, Amashuri y'abana bacu, turahirika uratwika, imihanda n'amateme, wabikubise n'ibisasu, amatungo y'Abanyarwanda uyamarisha intorezo. Aho harimo fagitire, aho harimo fagitire. Amashanyarazi n'amazi, warasenya urasangura, telefone na radiyo, warasenya urakongora, amagorofa n'amahoteli, warasenya urakongora, dore inganda z'Abanyarwanda, warasenya urakongora. Azishyura iyi fagitire, azishyura iyi fagitire, azishyura iyi fagitire. Uwateye iyi ntambara, azishyura iyi fagitire, uwateye aya makuba, azishyura iyi fagitire, akoze amahano wese, azishyura iyi fagitire, wavanguye amoko wese, azishyura iyi fagitire, dore uwishe perezida, azishyura iyi fagitire, uwishe prime ministre, azishyura iyi fagitire, nyamara uwishe abayobozi bacu, azishyura iyi fagitire, uwishe abaturage, azishyura iyi fagitire, n'abahinzi n'aborozi, azishyura iyi fagitire, azishyura iyi fagitire, azishyura iyi fagitire, dore uwishe urubyiruko, azishyura iyi fagitire, uwishe ababyeyi bacu, azishyura iyi fagitire, umva abakecuru n'abasaza, azishyura iyi fagitire, umva dore uwishe abaziranenge, azishyura iyi fagitire, azishyura iyi fagitire, azishyura iyi fagitire. Nawazishyura fagitire, Azishyura fagitire, nawazishyura fagitire, azishyura fagitire, nawazishyura fagitire, azishyura fagitire, warwanije amahoro, azishyura fagitire, warwanije demokarasi, azishyura fagitire, wasahuye mugenzi we, azishyura fagitire, umva wasahuye ibya rubanda, azishyura fagitire, Wasenye igihugu wese N'abazishyura fagitire. Wamazemo abagituye N'abazishyura fagitire. N'abazishyura fagitire. Wateguye ubwicanyi N'abazishyura fagitire. Kandi uwo ari we wese N'abazishyura fagitire. Nyamara uwo ari we wese N'abazishyura fagitire. Seka tubabaye N'abazishyura fagitire. Agatuma dushoka imyobo N'abazishyura fagitire. Agatuma tuva mu byacu N'abazishyura fagitire. Agatuma turakara N'abazishyura fagitire. Agatuma dupfusha abacu N'abazishyura.